Mwishuro rya groupe scolaire Nyarutovu iherereye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo kumvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo aho bavuga urupfu rw'umwana wari mu kigero cy'imyaka 9 witwaga Tuyishime Patrick akaba yigaga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Urupfu rw'uyu mwana ngo byaturutse ku gafuniko k'ikaramu k'inyuma ngo yaje guhekenya agaturaguye hasi maze ngakaza kukamira nyuma ariko ngakaza kubura umwuka bamugeza kwa muganga bikaza kurangira hasize ubuzima. Umuyobozi wa groupe scolaire Nyarutovu Pasteri Kabayiza Louis avuga ko ngo ntako batagize bagerageza gutabara uyu mwana warumiza akagafuniko k'ikaramu k'inyuma bagerageza no kumuha amazi ngo barebe ko yakaruka ariko ngo biza kunanirana nibwo ngo bahise bamufata bamujyana kuri Centre de Santé ya Gatagara abaganga ngo bagerageza kumwitaho ariko ngo biza kurangira uyu mwana asize ubuzima. Yatangiye gukorora noneho mwarimu agerageza kumubaza icyo gituma korora muri icyo gihe rero yaje kuzamura umwuka byari byagiye byananiranye aza kugera akuka karazamuka amubwira ko ari kariya kantu ko hasi k'ikaramu kariya gapfundikizo ko hasi k'ikaramu ariko dusanga igihe cyo kujya guhamagara ambulance kujya kugera gute rishobora gutinda cyane cyane ko umwana akuka kari gatangiye kuba gake ubwo nongera musubiza mu modoka tugenda twirukanka tugera I Nyanza kuri hopitale ariko ikigaragara ko kakari kabaye gake kari hazaga gake gashoboka ubwo abaganga baje kugerageza gukora ibishoboka byose kuko umudogiteri n'abandi baganga bari bahari yitoyeho n'abaganga bagera nko ku 8 baragerageza. Amakuru ahari nuko ngo aka gapfundikizo kanyuze mu nzira y'umwuka angaho kunyira mu nzira isanze y'ibyo kurya ibyatumye kaza guhitana uyu mwana w'umuhungu. Mu mara n'agahinda kenshi abanyeshuri biganaga n'uyu mwana baje gushyingura mugenzi wabo maze bakwitwa n'ikiniga bararira. Bamwe mu babyeyi bari baje gutabara akomeje guhumuriza umuryango w'uyu mwana wamize agafuniko k'ikaramu karangira uyu mwana witwa Patrick ahasize ubuzima. Akana bari bicaranye niko katubwiye ko ako kantu yamize yagatoye hasi aho bari bicaye umva ni ibintu rwose ni nk'akabutire niwe wakitamitse kandi atagakuye mu ikaramu ye ahubwo agatoye hasi gashobora rero kuba kanyuze aho umwuka aho umuntu ahumekera noneho ubwo ngubwo ako kanya umwana ahita agera muri koma yapfuye ku buryo kuva yakamira no gupfa kuko abakamiriwe babimbwiye amaze no gupfa babimbwiye bishoboka nta n'isaha n'amasaha abiri yashize aje do yigaga uwa kabiri ni nk'imyaka 7 yigaga mu wa kabiri icyenda yaho naho ngaho yigaga mu wa kabiri. Yitwaga nde umwana? Yitwaga Patrick. Ni iki muhumuriza ababyeyi be kugira ngo bakomeze kwihangana? Muri kwihangana tukababa hafi nk'abaturanyi tukabahumuriza kuko ni iburya iyo umuntu atirwarije umuntu ngo amurwaze byibura amurwaze amezi abiri ukwezi kumwe yapfuye burya arabyakira ariko urupfu rutunguranye nka kuriya kugira ngo umuntu azarwakire ni ikibazo ariko Imana irabikora ntago ari agafuniko nk'ako ngako kaki aka ariko kamwishe kiki kikaramo yagaheke yakamize yagashyize mu kanwa ubwo bishoboka ko ngo kahise kayoba karayoba nuko bakabafata mu mugo ukabegera ukaganira ibibazo nyine burya ngo ntibisangire ibibazo byose kubagana oya ntabura uko twabyumvise nta burangare bwabayeho ibyo derivite nyine yahise amutabaye ahita amujyana kwa muganga mu modoka ye. Burya rero iyo umwana umugejeje mu maboko y'abarimu we nk'umubyeyi ntabwo uzi uko bimeze ubimenya umwana we ngiye gusubira mu maboko yawe. Inzego zitandukanye z'ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza zaje kwifatanya n'uyu muryango mu gushyingura uyu mwana. Umuyobozi w'akarere ka Nyanza wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Kayitesi Nadine yahumurije uyu muryango agusaba kwihangana. Yatanze ubutumwa ku banyeshuri kuzaza birinda kurya ibyo babonye byose kuko ngo hari ibyo barya byatuma bibavuriramo impanuka nk'iyi yabaye kuri mugenzi wabo. Niyo niko ameze n'ubundi yarakomeza nyine birangira yitabye Imana. Yakamize kakayoba aho guca mu nzira isanzwe y'ibiryo kagaca mu mwanya wo guhumeka. Icyo turi kubakorera ni ukuhaba no kubafata ku mugongo no kubahumuriza kuko nta kibazo bafite mu gushyingura.
Nyakwigendera tuyishime Patrick uyu munsi nibwo yaje gushyingurwa abanyeshuri biganaga bari bafite inimba n'agahinda ndetse n'ababyeyi batandukanye bifatanyije n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza gushyingura uyu mwana. Iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson aha ndi mu karere ka Nyanza ndi mu mudugudu ndi mu murenge wa Mukingo ndi mu ntara ya Majyepfo bitwaza imihoro ibyuma n'inkoni n'amacumu numva gahunda yabo bafite niyo kwica umuntu izo ni zimwe mu ntwaro gakonda aba bashumba bitwaza bakagenda abonesha imyaka y'abaturage ugize ngo aravuze ngo bakamwitura kumukubita none ikibazo dufite ni cy'abashumba bazana inka zabashebuja bakaruha mu myaka yacu bonesha ibigori amasaka ibishyimbo nk'izi nkori murebamo zikabirya zikabimara ubwo umuntu akabara aho ngaho gutyo Icyo gihe iyo baje kurwana bahita bikuramo imyenda bakambara amaboxer ubundi bagafata intwaro ikintu kitwa intwaro cyose yaba ari umuhoro bawushyitse barawufata yaba ari impiri barayifata ubwo bari bafite impiri bari bafite imihoro bari bafite imishyo n'amatoroshi barimo bashakisha uwo mukozi wanjye ngo bamwice kugeza izi saha turimo guhohoterwa noneho buturagera no mu mirima twagira mu mirima baba batubonye bagatangira bakadutuka ubwo amabuye akavuga Nubu kuri itariki uyu munsi baje batera amabuye hejuru ya stoka yacu ngo baragira ngo umukozi wanjye uhaba avumbukemo noneho ngo bamwice. Ibyo bintu rero twa tukumva ari ihohoterwa tukibaza tuti se niba handi harashize urugomo rw'inka n'abashumba abandi bakororera mu biraro twebwe nkanga muri aka kagari ka Kabeza n'umudugudu wa Ryanjeru bakaba batabyemera ubu twebwe tuzakora iki iki kibazo bavuga ko ngo bagerageje kukibwira inzego z'ubuyobozi ariko nubundi ngo kikaba gikomeje kugaragara muri aka gace akaba ariyo mpamvu bakomeje gutabaza byifuzo mwatuvugana baka izinka zabo bakazigaburira mu rugo nkuko abandi bazigaburira bakavoma amazi bakazuhira mu bibumbura bakabizisha ibibumbura mu ngo zabo Icyo rero mwakatitubarije nk'abanyamakuru mukatubariza igihugu cyose n'ukuri mukatubariza mukadutabariza mukadutabariza mu buryo bukaze kuko turazengereye Ubuyobozi bw'uyu murenge wa Kabarore bavuga ko iki kibazo bakizi ndetse ngo hari n'ingamba zamaze gufatwa rero nkuko warubibajije ayo ni amakuru turimo guhabwa n'abaturage ndetse natwe aho tugenda turagenda tuboneza nka kiraho zitagomba kuba ziri ariko nyine uragiye akavuga ati n'utwatsi nakurikiraga ati amazi aho nuhiraga ubwo rero ni ubukangurambaga ariko twibutsa n'abaturage yuko tutari bugume mu bukangurambaga ahubwo n'ubundi bihano birahari ubwo rero abatari bwumva inama bagirwa uraza kuzahana tubashyira mu bikorwa ibyo bihano nk'uko n'ubundi icyo kuri ubifatiyemo ahantu ubwo uboneshereje noneho mugenzi we nkumva ahanwa kabiri ahanwa n'ubuyobozi akongera nyine akumvikana n'uwo yoneshereje baba batumvikanye noneho ubwo bikaba ikirego hanyuma agacibwa amafaranga anganye n'ibyo yamwangirije turabasaba rero aborera mu kiraro kw'inka ziguma mu kiraro bakazahiwe hanyuma ufite urwuri rwe n'ubundi ruba ruzitiye bitorohera inka isohoka muri urwo rwuri rwe ubwo rero nibyo turimo gukangurira abantu kandi twongera kubibutsa ko buri muntu akurikirana itungo rye rikaguma aho ryororerwa uzabirengaho nyine niwe uzahana ibibazo by'abashumba bonesha imyaka y'abaturage ndetse bakanabakubita si muri aka gace gusa bigaragayemo dore ko bamwe mu baturage usanga batunga agatoki bashebuja babo bashumba mu kubatiza umurindi mu gukora uru rugomo Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Na abaturage bo mu mudugudu wa Mutura kagari ka Nyundo umurenge wa Mudende wa karere ka Rubavu batabaze umuturage witwa Manishimwe Dorukasi ngo maze imyaka isaga 6 ngo asiragizwa n'ubuyobozi kushisho cy'ubudihe ngo ariko niwikimuye Nje maze imyaka 6 njaka icyiciro cy'ubudehe narakibuze ngatanga amafaranga ga mituweli bakaganga nabanyandikira kwa mudugudu impapuro gitifa akazishanyura Amaze imyaka 6 mu bugore ashaka icyiciro yarakibuze ajya tangaga mituweli kwaba tugezira ruguru ku kagari ubwo gitifo waca akabaravuza ati none rero nta service nda service tukamubwira ati rero ja mu rugo yarafite inda ya karakana kagwaye bwaki ubwo turavuga nti uko bizagenda kose tuzagira ute
tuzabyikocamo ni ujigisenyi bazagufunga igihugu kizagufungura kuko watanze mituweli bikagira ute bikanga umubyeyi yatanze mituweli agifite inda hari y'icyumweru kimwe biranga tugeze hararuguru biranga bigeze igihe byari na hararuguru ku bitaro nda mituweli mbapuro ya barandikaga bamara kwandika bakazishanyura bakamusubiza inyuma ni bandi bazishwanyuraga buriya nabayoboze Nibyo gose aba bayobozi muri kwabesha ntabwo bashwanyuye impapuro aya barazishanyuye niba nde bazishwanyuye buriya ni bantu za gitifu bakagari bazishwanyuraga bamubwira ngo iki bamubwiraga ati weho ndagukwiriwe icyiciro koko nibyo Nibyo rwose ntabwo ari ibintu byo kubesha. Bakomeza bavuga ko ngo abayobozi baje mu mudugudu batuyemo ngo bagasaba abayobozi ko bakemura iki kibazo mu maguru mashya ngo ariko bakanga bakavunira ibiti mu matwi. Hari abandi bayobozi bari bageze hano bakivugaho bakibaje mu mudugudu. Mudugudu numva ravuze ngo ubwongo ibyo byari ngo mu ndu zakera ngo buno ngo turi kubyigaho ngo turi kubikemura na maginga ya dore n'uwo mwana we yaracukije nawe yarwaye yabuze ukundu yagira ute yakigenza bakomeza bavuga ko ngo nyuma yaho uyu muto yagiye mu ikiso cy'ubudihe ngo akabura uko ajya yishura umusanzu ubwisungane mu kwivuza ngo yahisemo kujya yivuza magendo ndi njaga kwivuza ngwariraga mu rugo nka mu ibyatsi bisanzwe z'agapusini na za n'imiharavumba zose umwana w'ameza abiri wamushakira umuharavumba nda namuye ibyatsi bikamutera inzoka ikamutera kuja mu mirire mibi kubera ko nyine azi ko nta imiti ko ndanduza ko nta mituwera ya afite afata agapusini ibipapayi agafata n'imiharavumba agafata n'ibintu n'ibitusitusi by'ibishababa niba ari umutwe agacanira amazi akiyunamamo bakamupfuka niba umwana ari we warwaye bamuhamurira ibyo biti byo turi kuvuga ubuzima bwo bugakomeza byakwanga nuko ndakundi bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko zafasha uyu muturage ngo akabona ikirisho cy'ubudihe ngo kuko atari gusabiriza azajya yishyurira mwamurwanaho ngo ubuyobozi mukamushakira icyiciro rwose mukamurwanaho umwana akabona iki akabona mituweli mwamutugiriye neza nuko udufasha rwose bakarenganura abantu wenda akabona n'icyo cyiciro ikintu nzabubwe kugira ngo bangwaneho banjakire icyiciro bambereze nanjye nje ndagira mituweli ng'abandi nanjye nitera imbere nje ndabona ukuntu ndanga mituweli ku murongo wa telefoni BTN TV ganira na Kareba Antoine umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mudende yahakanye amakuru avugwa n'aba baturage agira ati ariko numva nta muturage ukirengana ngo pe reka mbanze mbikurikirane naza kubisuzuma ndebe muramutse musanze iki kibazo gihari ni iki cyakorwa ni ukubafasha ariko ibyiciro ngira ngo niba ako kagari kari hafi n'umurenge twabisuzuma tukareba kuko niba ari byo tukamufasha ariko numva nta muturage ukirengana ngo kwishyura ubwisungane mu kwivuza bikorwa hashingiwe ku cyiciro cy'ubudehe umuturage abarizwamo abo mu cyiciro cya mbere bishyurirwa na leta amafaranga 300,000 ni mu gihe abo mu cyiciro cya kabiri n'icya gatatu bishyura amafaranga 300,000 kuri buri muntu naho abo mu cyiciro cya kane bakishyura amafaranga 270,000 kuri buri muntu Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu